hari giye dushobora kuzabyuka mu gitondo tukumva inkuru imeze nk'iyo twumvise ubwo icyorezo cya COVID-19 cyadukaga. Ibihugu bicukura bikanagurisha petrol mu mahanga bizatangaza ko ububiko bwabyo nta petrol kiburimo. Ibi bizaba bireba n'ibindi bicanwa byose bikomoka kuri petrol. Aka kanya tuvuga ibi, mu nyanja z'isi yose hari ibihumbi by'ubwato bwa rutura bwikoreye miliyoni z'utugunguru twa petrol ivanwa mu bihugu icukurwamo ikanatunganyirizwamo ijyanwa hirya no hino ku isi. Iki gihe ibihugu bicukura bikanagurisha petrol nyinshi nka Arabia Saudite n'Uburusiya bizatangira guhamagara ubwato bwazo ngo butahe. Twese turabizi ko nyuma y'amakuru nk'aya ngaya imirongo kuri za station za essence izahita iba miremire cyane. Ibizaba ari amahirwe ya nyuma abafite ibinyabiziga bazaba bafite yo kuzuza ibinyabiziga byabo. Ibi twese turabizi, ubwo icyorezo cya COVID-19 cyadukaga, amaduka agurisha ibiribwa n'ibindi bicuruzwa yabyiganiwemo n'abantu bashaka guhunika ibicuruzwa mu ngo zabo. Twese turabizi ko ku munsi wa mbere litiro ya essence na mazutu na petrol izagera ku giciro itari yarigeze igeraho mbere. Mu 1973 habaye intambara yashyamiranije Israel n'ibihugu by'Abarabu bituma igiciro cya petrol kikuba kane mu bwinshi. Akagunguru kavuye ku madolari ya Amerika 2.59 kagera ku madolari 11.65. Umunsi iki giciro cyazamukaga, station za essence zirenga 100,000 muri Amerika ya ruguru hari umunsi zatangaje ko ari wo wanyuma zifunguye kubera ko nta yindi petrol zifite. Ibi ni nako byagenze mu bindi bihugu hirya no hino ku isi. Uyu munsi ibihugu byinshi ku isi byamaze guhunika petrol ishobora kubibeshaho igihe runaka, igihe petrol yashira munsi y'ubutaka bw'isi. Nka Departement ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ishinzwe ingufu ihunitse utugunguru 5,596,600 twa petrol idatunganije. Iyi ni petrol bashobora gukoresha igihe ku isi haba ikibazo gituma badakomeza gucukura petrol cyangwa si bayashize mu butaka. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikoresha nibura utugunguru 7,000,000,000 twa petrol buri mwaka, bivuze ko ufashe utugunguru 5,596,000 bahunitse ukagabanya 7,000,000,000 bakoresha buri mwaka, uhita ubona ko baramutse bavuze ngo petrol irashize ku isi, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifite petrol zakoresha mu myaka 84 yose. Kubera ko ibihugu byose bidafite ububiko bwa petrol, umunsi tuzabwirwa ko yashize, ibihugu byinshi bizatangira kugira ingaruka ako kanya. Indege, gari ya moshi, ubwato, byose bikoresha ibicanwa bikomoka kuri petrol. Iki gihe leta z'ibihugu zizategeka ko ingendo ziri ngombwa arizo zonyine zigomba gukorwa. Ingendo za ngombwa, iri jambo turarizi cyane. Mu birebana n'ingendo, tuzongera tubona amasura duheruka kubona. Ingendo z'indege zasubitswe, imihanda itarimo ibinyabiziga, inzira za gari ya moshi zirimo ubusa. Nibura buri munsi indege zihaguruka kandi zikagwa ku bibuga inshuro 100,000,000 buri munsi ku isi yose. Buri munsi abantu 3,600,000 bagenda mu ndege, bivuze ko igihe icyo ari cyo cyose haba hari abantu bari mu kirere. Buri munsi ibicuruzwa bipima toni 115,000,000 bitwarwa n'indege. Umunsi petrol izashira, ibi bicuruzwa n'aba bantu bazaguma aho bazaba baherereye. Ibi birumvikana bizaba byamaze kugira ingaruka ku bukungu bw'isi. Ubwoba n'umuhangayiko wakurikiye ibitero byagabwe kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku itariki ya 11 Nzeri mu 2021 byasunikiye guverinoma ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika gufunga isoko ry'imari n'imigabane. Iki gihe miliyari zirenga 200,000,000 z'amadolari mu migabane ya petrol zisanze nta gaciro zigifite. Umunsi petrol izashira ku isi, nta muntu n'umwe uzaba afite ubushobozi bwo guteganya ibizakurikiraho. Inganda zibarirwa mu bihumbi zizafunga imiryango, amamiliyoni y'abantu batakaza akazi. Petrol nicyo gicanwa gifite ingufu kandi gikoreshwa ibintu byinshi ku isi. Ibinyabuzima byapfuye bikabora bikirunda ku ndiba y'isi, byarangiza bigashyuha ku rwego utapfa gutekereza, byarangiza bikihinduranya mu gihe cy'amamiliyoni y'imyaka, nibyo byavuyemo iki gicanwa ushobora gukoramo ibindi bintu bitabarika. Petrol nivamo imiti twogesha amenyo, dentifrice, ivamo imitako y'amabara isigwa ku minwa ku bagore, plastike, amasashe, goudron zikoreshwa kaburimbo n'ibindi bintu byinshi. Nishira ibi byose bizashirana nayo. Nyuma y'iminsi mike petrol ishize ku isi, ubuzima bwose bugezweho twubatse buzatangira guhananuka.
amavuriro yacu, ibyo turya, gukora ingufu z'amashanyarazi. Ibi ni bike mu bizahungabana. Bizasaba iminsi itanu yonyine peteroli imaze gushira ku isi ngo habe hatangiye imyigaragambyo n'imyivumbagatanyo mu bihugu byinshi ku isi. Ibihugu bikize bihunitse peteroli bizatangira gutanga imfashanyo y'utugunguru runaka twa peteroli ku nshuti zabyo. Amasoko y'imari n'imigabane azafunga maze ubushomeri buzamuke ku muvuduko munini cyane. Muri California, muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, buri mwaka amakamyo abarirwa mu bihumbi apakiye imboga n'imbuto asohoka mu gihugu azijyanye muri Canada. Aya makamyo ageza izi imboga n'imbuto muri Canada akazihereza andi makamyo azikwirakwiza mu gihugu mu masoko. Petroli nishira, uru rujya n'uruza ruzahagarara. Abatuye imijyi minini nibo bazabanza kugerwaho n'ingaruka kandi zikomeye. Uyu munsi mu mwaka umwe umuntu arya ibiryo byahinzwe mu murima ungana n'ikibuga cy'umupira w'amaguru. Petroli nishira, mu mijyi minini yo ku isi amasoko azajya arindwa n'abashinzwe umutekano, hatagamijwe gucunga abajura gusa, ahubwo hagamijwe gusaranganya ibiribwa ku buryo nta ugura byinshi ngo abandi babibure. Mu bihugu bikize bajugunya 30% by'imboga n'imbuto zigezwa mu masoko, bavuga ko zitujuje ubuziranenge. Izi ni nka karoti zigoramye, ibitoki by'ibimane, ikirayi kitaronze, urunyanya rutari runini. Umunsi peteroli zashira, bazajya bagura buri rubuto na buri ruboga. Hafi kimwe cya kane cy'ibiribwa biribwa mu bihugu byinshi by'isi biba byavuye mu bindi bihugu. Birumvikana bizanwa na peteroli. Umunsi zashira, ubwo bivuze ko ibihugu byinshi bizatakaza kimwe cya kane cy'ibiribwa bitunga abaturage babyo. Ugushira kwa peteroli kuzagira ingaruka kuri buri mwuga hano ku isi no ku bindi binyabuzima. Buri munsi inka nkuru yorowe kijyambere irya ibiro 45 by'ibiribwa. Ingurube yorowe kijyambere irya ibiro 4 by'ibiribwa. Ikibazo nuko peteroli nishira, aya matungo azaba atakigemurirwa ibyo kurya kubera ko nayo atungwa n'ibyaje mu makamyo. Aya matungo azaba afite ibyago byo kwicwa n'inzara nkatwe twese. Uyu munsi ducana amashanyarazi tuba twitunganyirije mu nganda zacu, ariko ntabwo tujya twibuka ko izo nganda zacu ziyatunganya zikoresheje peteroli. Amakara niyo ayoboye mu kwifashishwa mu gutunganya amashanyarazi. 40% by'amashanyarazi akoreshwa ku isi ava ku ngomero zikoresha amakara karemano. Mu bihugu by'Uburayi nk'Ubwongereza, inganda zaho zikora amashanyarazi zikoresha amakara zikura muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika no mu Burusiya. Bayazana muri gari ya moshi. Vagon imwe cyangwa se cya gice kimwe cya gari ya moshi kikorera amakara yavamo amashanyarazi acanira umujyi muto mu gihe cy'amasaha 24. Umunsi peteroli zashira, aya makara ntabwo azaba kibageraho kubera ko gari ya moshi zizaba zitakigenda. Ibura ry'amashanyarazi rizumvikana henshi ku isi. Ibitaro byinshi ku isi biba bifite imashini za generatrice zishobora gutanga amashanyarazi igihe yasanzweho yabura. Izi mashini zikoresha mazutu. Igihe hatari amashanyarazi mu mijyi minini yo mu bihugu bikize, n'umutekano wose uzajya mu kaga. Ubujura n'ubundi bugizi bwa nabi buziyongera. Ku binyabiziga bya moteri, hari moteri zikoresha mazutu ziba zishobora no gukoreshwa n'amavuta yo guteka, yaba mashya cyangwa se yigeze gutekwamo ibiribwa nk'ifiriti. Iki gihe abantu bazatangira gushyira amavuta yo guteka mu binyabiziga byabo. Leta z'ibihugu zishobora kuzafata indege zisanzwe zitwara abantu zikifashishwa mu kugemurira ibyo kurya bashonje. Ibi twarabibonye ubwo indege zisanzwe zitwara abantu zatangiraga gutwara ibikoresho byo kwirinda COVID-19, ibicuruzwa n'inkingo hamwe na hamwe. Ubwikorezi bw'ibiribwa nibwo buzaba burimo kumara n'agapeteroli gake kari gasigaye mu bubiko bwa bimwe mu bihugu. Birashoboka ko ibi nibiba, imodoka zamaze kuba ikirango cy'ubuzima bworoshye ku Banyamerika n'Abanyaburayi zizaba zirangije urugendo rwazo hano ku isi. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari imodoka 276,000 ku baturage 329,000 batuye iki gihugu. Izi ni imodoka zitabariwemo bus 575,000 n'amakamyo 156,000. Iki ni igihugu gikeneye imodoka kubera ko ibikorwa remezo byaho byubakiwe kugendwamo n'ibinyabiziga. Abenshi mu baturage b'iki gihugu batuye ahantu bisaba ko ibyo barya byose babizanirwa.
ibihugu nk'ibi byubakiye imibereho yabyo ku binyabiziga bizihutira cyane gushaka igisubizo ku ibura rya peteroli nk'uko isi yihutiye gushaka ibisubizo ku bibazo byose byatejwe na COVID-19. Muri Canada no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika abahinzi 400,000 bashobora kuzatangira guhinga igihingwa gishya. Imirimo ihingwamo imboga n'imbuto uyu munsi muri ibi bihugu iki gihe bazatangira kuyihingamo soya. Soya bayivanze na bimwe mu binyabutabire ishobora gukorwamo mazutu. Mu burasirazuba bwa Canada ahahingwa ibigori byinshi ho hari andi mahirwe kubera ko ibigori bishobora gukorwamo etanol. Iki nacyo ni igicanwa gishobora gukoresha moteur zinywa essence. Muri Brazil ho ibingibi barabigerageje kandi birakora neza. Bo bakora etanol mu bisheke bakayifashisha mu modoka zikagenda. Ibi bisubizo byose bizashakwa ariko mu by'ukuri isi izaba itaramenya icyerekezo cyayo gishya. Mu myaka irenga 200 ubuzima bwacu twabushyize mu maboko ya peteroli nta kwikanga na guke. Uko iminsi izagenda ishira peteroli yarashize ku isi, ibyo kurya bihunikika bizagenda bisimbura ibyo turya bikiva mu mirima. Amata y'ifu, ibigori, umuceri ndetse n'ibindi biribwa nk'ibi ngibi nibyo bizaba biribwa n'abantu benshi. Ibihugu bizakomeza gushakisha peteroli yo gukoresha mu kwikorera ibiribwa, gukoresha imbangukira gutabara no gukora izindi serivisi za ngombwa. Mu mijyi myinshi umwanda uzakwira hose mu mihanda no mu nkengero zayo. Buri mwaka amakamyo 270,000 yikoreye ibishingwe n'indi myanda ava mu mujyi wa Toronto muri Canada. Gusa ibi bizarangirana no gushira kwa peteroli. Muri iyi si nshya gutwara imyanda mu bimoteri rusange bizahinduka imwe muri serivisi zitari ngombwa. Buri gihe iyo haje ibibazo abantu bishakira ibisubizo. Hari abantu bazatangira gutekereza ku buryo bwo kwikorera peteroli bo ubwabo mu ngo zabo, nk'uko iyo hadutse icyorezo abo ubwabo bitekerereza imiti n'ubundi buryo bwo kwirinda. Soya Amerika izahinga ngo yikoremo mazutu izayikura muri litiro nibura 2,000,000,000 zonyine. Iyi ngiyi nta nubwo igeze kuri 1% by'iyo bakoresha buri mwaka, kandi nta nubwo soya yera buri munsi. Leta z'ibihugu zizategekwa gukora amahitamo akomeye cyane. Umusaruro w'ubuhinzi bazawukoramo mazutu cyangwa se bawugaburira abaturage. Gusa inzara ntabwo izaba ariyo kibazo cyonyine dufite. Mu mavuriro yacu dukoresha uturindantoki twinshi dukoze muri kaucu, twatundi dukoze muri plastiki kweduka. Turiya dukorwa mu bisigazwa bya peteroli. Imyambaro y'abaganga, imwe mu miti yo kubobeza ndetse n'imwe mu miti ivura abantu nayo ibirimo peteroli. Ibi bidahari tumwe mu dukoko tuzakwirakwira ku muvuduko munini cyane. Hari ikindi kibazo. Mu mijyi imwe n'imwe minini nka New York rimwe na rimwe hari ibyuma bikoreshwa mu gukwirakwiza amashanyarazi byitwa transformateur bijya biturika bigateza inkongi z'imiriro mu bice bimwe na bimwe by'umujyi. Hatari peteroli ibibazo nk'ibi ngibi bidafatwa nk'ibikomeye bizahinduka ibibazo by'ingutu. Mu mijyi minini mu bihugu bibamo imodoka nyinshi, hari imodoka nyinshi zizaba zaratawe na benezo rwagati mu mihanda. Izi zizabangamira ibinyabiziga by'ubutabazi n'izindi serivisi zihutirwa. Nk'aho ibi bidahagije, mu bihugu byo mu majyaruguru no mu burengerazuba bw'isi hashobora kuzaba ikibazo gikomeye cyane mu gihe cy'itumba rizasanga badafite peteroli. Hatari amashanyarazi yo gushyushya inzu zabo, benshi bashobora kuzapfa, benshi bazahunga. 100,000,000 by'Abanyaburayi n'Abanyamerika bashobora kuzafata inzira ihunga yerekeza mu gice cy'amajyepfo y'isi ahatari itumba nk'iry'iwabo. Nyuma y'igihe runaka imijyi myinshi yo mu bihugu byo mu majyaruguru y'isi ishobora kuzasigara nta bantu bakirimo, nta peteroli, nta baturage. Igisigaye ari inkingi z'inzu zikomeye zubatswe mu binyejana bishize zamaze kurengerwa n'urubura. Twamaze imyaka irenga umwe duhanganye na COVID-19, ariko nyuma y'umwaka wa mbere twari tumaze gusa n'abayimenyera, twaratangiye gutekereza uburyo twazabana n'iki cyorezo. Ariko nyuma y'umwaka wose peteroli yarashize ku isi, ntabwo tuzaba twari twakamenyera ubwo buzima. Mu myaka itatu COVID-19 imaze yishe abantu 3,600,000 ku isi yose, ariko gushira kwa peteroli bishobora kuzica abantu 20,000,000 mu mwaka umwe, biganjemo abazize inzara.
abaguye mu bitaro kubera ko ubuvuzi bukenera petrole bwahagaze, abazazira amakimbirane n'imyivumbagatanyo n'izindi mpamvu nyinshi cyane. Buri munsi ibyambu byo ku nkengero z'uburengerazuba bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika binyuzwamo konteneri zirenga 55,000 buri munsi, iziba zikoreye ibicuruzwa. Petrole nishira, ibi byambu bazabifunga, ubucuruzi mpuzamahanga bushobora kuzarekeraho kubaho. Ibihugu byinshi bizanga gukoresha ibigori n'ibisheke mu gukora ibicanwa byo kugendesha ibinyabiziga, ahubwo bitemo kubigaburira abaturage babyo. Ariko hari ibihugu bimwe na bimwe bizahitamo ibicanwa aho kugaburira abaturage. Ku rundi ruhande, uguhagarika kugenda kw'imodoka ku isi bizaba umugisha ku zindi nyamaswa. Buri mwaka inyamaswa 11,000 zicwa n'ibinyabiziga bizigonga zambuka imihanda. Impara, impongo, inkende, imbwa, imitubu. Izi nyamaswa sizo zizabona petrole ishize ku isi. Umwaka wa mbere petrole igishira ku isi, izi nyamaswa zizororoka ku rwego zitari zarororotseho. Ku matungo yororwa kijyambere yo ni iyindi nkuru. Kubera ko agemurirwa ibyo kurya mu makamyo, petrole nishira, mu mwaka umwe inzuri za kijyambere zose zizaba zaramaze gufungwa. Amagana y'amamiliyoni y'inka, ingurube n'inkoko zizaba zarapfuye. Ku isi yose ahazaza hacu hazaba hasa nk'ahashize hacu. Hatari inzuri, abantu benshi bazahindura imirire. Ku isi yose ubuhinzi buzaba bukorerwa gutunga abantu bo hafi aho ngaho. Uyu munsi turya imbuto zivuye muri Afurika y'Epfo, imboga zo muri Amerika y'Amajyepfo, imigati yo mu ngano zahinzwe mu Burusiya. Mu mijyi myinshi yo ku isi hazaduka umuco wo gukora uturima tw'igikoni, aho abantu bazajya bahingira hamwe bagasarurira hamwe. Tuzasubira gukoresha ibikoresho uyu munsi tujugunya. Igihe nta plastiki igikorwa ku isi, tuzatangira gukoresha plastiki twari twarajugunye. Kubera ko byinshi mu bikoresho tugura ku isoko biba byarazanywe n'amakamyo, indege n'ubwato bikoresha petrole. Buri mwaka dukoresha petrole mu gukora amasashe miliyari 1,000,000,000. Nibyo amasashe yangiza isi, ibyo turabizi, ariko yanatworohereje ubuzima ku buryo bugaragara. Mu kuvuga ibishobora kuzatubaho petrole nishira ku isi, twibanda cyane ku byo dusanzwe tuzi tunategura, ariko ni gake dutekereza kubiza. Bimwe mu bihugu byo mu burengerazuba bw'isi bikunze kwibasirwa n'inkubi z'imiyaga n'imyuzure bizi cyane uburyo petrole ibitabara. Mu mwaka wa 2005 ubwo umuyaga wiswe Katrina wibasiraga Nouvelle-Orléans muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, gusukura ahantu handujwe n'ahangijwe n'uyu muyaga byatwaye imyaka. Igihe byabaho petrole yarashize, nta gihugu na kimwe cyakwishingikiriza kuri petrole mu gusana. Tekereza noneho icyorezo kizaduka igihe nta petrole izaba igihari, bizagora buri wese kugera ku bitaro. Umunsi bizatangazwa ko petrole yashize, hari abantu bazajya kuyigura ari nyinshi cyane ngo bayihunike mu ngo zabo, mu bigega, mu ngunguru no mu majerekani. Ntacyo bimaze kubika petrole mu gihe kinini. Ibinyabutabire bituma ishobora kuguma ari nzima bigenda bitesha umwimerere, ku buryo iyo uyibitse mu gihe cy'umwaka nta kibi kikumariye. Twubatse umubumbe usa n'uhujwe n'akagozi kubera petrole, ariko iki gihe kazaba karimo gucika. Byinshi twubatse dushingiye kuri petrole bizarindimuka tubireba. Ubwami bumwe na bumwe buzahirima, cyane cyane ubwami bwo mu bihugu bikize kuri petrole. Hari ibihugu bisa n'ibishingiye imibereho yabyo yose kuri iki gicanwa. Igihe iki gicanwa kizaba kitagihari, ubuzima bw'igihugu bwose buzasa n'ubuhagaze. Hashobora kuzabaho ubwimukira burenze kure ubwo twabonye kugeza iki gihe. Ikibazo nuko abantu bazaba bagendesha amaguru aho bahoze bagendesha imodoka n'indege. Petrole nishira ku isi, ntabwo impinduka zizaba kuri iyi si gusa, no mu isanzure ibintu bizahinduka. Dufite amamiliyoni y'ibyogajuru mu isanzure bidufasha muri serivisi zitandukanye z'imibereho yubakiye ku ikoranabuhanga. Byose tubyohereza dukoresheje petrole. Ibishinzwe itumanaho mpuzamahanga byonyine birarenga 200,000,000. Petrole nishira, bizagenda bizima kimwe ku kindi, kandi nta kubisimbura kuzaba gushoboka. Ibi bivuze ko iri tumanaho ryatworohereje ubuzima naryo rizagira ibibazo bikomeye. Buri mwaka tujugunya ibikoresho by'ikoranabuhanga byashaje bipima toni 50,000,000.
izi ni telefone zigendanwa mudasobwa n'ibindi byuma. Uyu munsi ni imyanda twabuze aho dushyira, ariko petroli nishira nibwo tuzabona agaciro kabyo. Toni imwe ya telefone zigendanwa ibirimo garama 275 za zahabu ikabamo hafi ibiro 135 bya cuivre n'ibiro birenga 2 bya argent. Uyu ni umutungo kamera ukomeye cyane mu isi itakirimo ubucuruzi bwambukiranya imipaka. Inzego zishinzwe kurengera ibidukikije zihora ziduhamagarira kugabanya kujugunya ibikoresho, ahubwo tugatangira kujya tubinagura. Iki gihe tuzaba tunagura kurenza igihe cyose cyabayeho mbere. Birashoboka cyane kunagura 90% by'ibyuma bikoze ubwato. Ubwato bwa rutura bugenda mu nyanja bushobora gutanga ibyuma byakubaka inzu nyinshi. Ni kimwe n'ibindi byuma byahoze bikoreshwa mu bwikorezi bwambukiranya imipaka. Gusa ntabwo ubwato bwose tuzabusenya, kubera ko nubwo petroli izaba yarashize ariko hazaba hakiri ubwato buke bugitwara ibicuruzwa bukoresheje amazutu iva mu bimera. Ubungubu ariko icyo gihe buzaba butwara ibikoresho nkenerwa cyane nk'ikinyabutabire cya lithium. Lithium nyinshi yo ku isi iva muri Bolivia muri Amerika y'Amajyepfo. Lithium ni ikinyabutabire cy'ingenzi mu gukora amabuye ya radio, yayandi mwibagiwe mwahoze mukoresha mu kuvuza radio no gucana itoroshi. Petroli nishira, isi izashakisha ubutitsa ikintu cyasimbura amashanyarazi. Iki gihe inganda zo muri Bolivia zizatera imbere cyane kubera ko zizaba zikora amabuye ya radio azakenerwa ku isi mu gukora amashanyarazi aciriritse. Uyu munsi benshi nta nubwo tuzi aho Bolivia iherereye. Mu isi itagira petrol, Bolivia ishobora kuzaba igihugu cy'igihangange, nyamara uyu munsi nicyo gihugu gikennye kurusha ibindi muri Amerika y'Amajyepfo. Arabia Saudite iri mu bihugu bitatu bya mbere bikize kuri petrol yo ku isi, iki gihe ishobora kuzinjira mu bihugu bikennye. Tuzakora amazutu yo mu bimera, ariko ntabwo tuzigera tubona ihagije yadufasha gusubukura ubucuruzi mpuzamahanga. Gusa iki gihe ubushakashatsi buzaba bukomeje hirya no hino ku isi. Hari ibimera biba ku ndiba y'inyanja n'ibiyaga byitwa alge. Ibi bishobora kuvamo petroli nziza kandi nyinshi. Ibi bivamo petroli ifite ubushobozi bwo gutanga ingufu zikubye inshuro 70 ku kilometero kare kimwe ugereranyije n'ibindi bimera bishobora kuvamo ibicanwa nk'ibigori cyangwa se ibisheke. Gusa ntabwo bizatworohera kubona petroli ikozwe mu bimera mu ngano ihagije yatuma dusubukura ingendo zo mu kirere. Ingendo zo mu ndege zaba iz'abagenzi cyangwa se iz'ibicuruzwa zizahenda kurenza ikindi gihe cyose cyabayeho. Ibi ngibi ntabwo bivuze ko uyu munsi zihendutse, ariko iki gihe bizaba bigoye cyane kuba mu mujyi kurusha kuba mu cyaro, kubera ko abatuye mu cyaro baziga kubaho ubuzima bushya bakoresheje umuvuduko munini cyane kurusha abanyamujyi. Bo basanzwe bakoresha ikoranabuhanga rya kera, n'ubundi bazarikomeza. Bajya guhaha bakoresheje igare, babona ifu kubera ko basekuye mu isekuru cyangwa bagakoresha urusyo, banywa inzoga benze badakoresheje amashanyarazi, bahingisha isuka, bakaraba amazi bashyuhije ku mashyiga, barya ibyo kurya batekesheje inkwi. Mu mijyi nk'ibikorwa twamenyereye ko ari iby'isi yose bizahinduka ibikorwa by'agace kamwe. Igihe petroli itagihari, ubucuruzi bwo kugurana ibicuruzwa hatajemo amafaranga buzagaruka, kubera ko amafaranga azatakaza agaciro ageraho arekeraho no gukoreshwa. Birashoboka cyane ko ikiro cy'isukari gishobora kuzajya kigurwa amapantaro 2. Izi nzu tubamo mu mijyi zizahinduka cyane. Ntabwo zizakomeza kuba inzu zo guturamo gusa bisanzwe, ahubwo zizahinduka inzu zubatse mu buryo zitanga amashanyarazi n'ibiribwa icyarimwe. Tuzatangira kubaka ku buryo butworohereza gukora uturima tw'igikoni. Twese tuzahinduka abantu bigenga kandi bibeshejeho. Uyu munsi ushobora kurya utavuye mu rugo iwawe kandi utanatetse, utanafunguye umunwa ngo ugire uvugisha. Ufite amafaranga kuri telefone, urakoresha gahunda ya mudasobwa ya restaurant runaka, ugura ibiryo babikuzanira aho uri ubyishyure ukoresheje telefone. Ibi byose bizarangirana na petrol. Tuziga guhinga imbere mu ngo zacu no mu nzu. Gusa kubura petrol bizaba byarisha abantu benshi, kuburyo imiryango myinshi izaba yarapfushije abantu. Ubushakashatsi buzaba bugikomeje ku buryo bishobora kuzatwara imyaka nk'icumi ngo indege ya mbere ikoreshwa na petroli yo mu bimera ikora urugendo rwayo rwa mbere. Iki gihe kompanyi z'indege zizaba ziriho ushobora kuzasanga izagikora nk'ingendo 6 ku mwaka. Ikirere cy'isi kizaba gikiye kurusha ikindi gihe cyose cyabayeho.
hari ikirere gishobora kuzajya kimara nk'imyaka 20 kitanyuzemo indege n'imwe. Moteri za essence zizaba ari ikintu cyahashize. Inganda zikora ibintu bitandukanye uyu munsi zikoresha petrol, icyo gihe zizaba ari inzu zikorerwamo ubworozi n'ubuhinzi n'ibindi bikorwa. Ibikorwa remezo biranga ubuzima bugezweho bishobora kuzahinduka ibikorwa remezo by'ubuhinzi n'ubworozi. Imijyi nka New York, abayituye bazaba basigaye bihingira ibibatunga kubera ko igisekuru cyo kurya ibyavuye imihanda yose kizaba cyararangiye. Ijambo supermarché rizaba ryaravuye mu kiboneza mvugo. Imodoka tugendamo uyu munsi zizaba ari abakurambere bizizaba ziriho icyo gihe. Uyu munsi imodoka isanzwe ipima ibiro 1800. Izizaba ziriho icyo gihe izaba yoroshye cyane mu buremere kandi ikoreshwa n'amashanyarazi. Imodoka izaba ihenze cyane kandi lithium izaba ikoze amabuye atuma igenda izaba idapfa kuboneka. Bizaba ngombwa kwavuka ubundi bwoko bushya bw'imijyi butandukanye n'iyingiyi yacu yubakiye kuri petrol. Petrol yazanye iterambere n'imibereho myiza ku buryo tutazi ubuzima butari ubu. Ubwo yavumburwaga mu 1800, isi yari ituwe n'abantu miliyari imwe. Uyu munsi twikubye hafi inshuro 8. Umusaruro w'ibiribwa wikubye inshuro nyinshi. Ubucuruzi bw'isi bwaratumbagiye. Hari amahirwe menshi yuko ibi ngibi twavugaga bitazagenda nk'uko twabivugaga kubera ko isi yatangiye gutekereza uburyo bwo gusimbuza petrol. Gusa ikidashidikanywaho ni uko petrol itazagumaho ubuziraherezo.